Ko iminsi iri gukona ingwera, ariko ushaka gampamagara abaniga banjye ndebe ko baza tukajya kuvumba hariya hantu. Alo, ubu ni ahantu mwavumbuye igikwera cyangwa igitisima? Hasi ni ahantu hapfuye umuntu, uvuze ko hasi ni ahantu hari ikiriyo, ngano habi rwose aho ngaho turaburiye kabisa. Ubwo ngubwo ahubwo mbwira ni hehe mite nza njyewe aka kanya, mite ndema njye nseseka no mu isanduku, ariko uburyo bw'uyu munsi ngubona kabisa ni nizeye ko gahunda ya South Africa. Njyewe ndaje, reka mbanze nikoze icyango mu kanya, ndaje ndakubwira. Cyangwa ko nigenda uriya muniga mbeshye ko hari ahantu hari ibiriyo bibiri. Wallah, niba mbyizeye, niba namubeshye, cyokora numvishe bavuga ko Kamari yapfuye. Kamari niba yapfuye koko, reka ntegereze, wenda birashoboka ko biri buvemo. Sawa, ndabona. Buriya nta kintu mubonamo mwe. Zegereje birahudu ni ukugera tukabagwiramo, tugashyingura, tugaporeza, tugacomoka. Uretse ngo basebye. Rero ngingo mwavugaga ko numvaga rero nanjye nari mfiteho ikibazo, ngo bimeze bite? Ji na nyoko we ca maneno. Ari amaherena agira inzara. Udaherenwe n'imitsi wanjije ndetse nk'ijiri kireba nk'amarembiri imburabutura muhirimbiri. Ubwo si ibyo waje nibyo tuje birahuye? Ntabwo bikureba. Mana, nanjye ndumva nenda. Amaniga y'ino mitsi ntabwo tubizera, mana. Unumvumbira mu gikwe se me fresh, numvumbira mu kiriyo cyakamari, njyewe ndi buvumbe he? Gusa ibi ni iki Abanyarwanda wowe? Se kubera iki? Nise uri kugwa he? Ndagukurikiye. Uwurikira tujya he? Aho ugiye. Hehe se? Ariko banza wowe ikigaragaza abavumbyi witwaje iki? Rwama ubundi karitsiye ninjye banza nishipaka, ninjye muvumbyi mukuru n'ikimenyimenyi. Yesu kumiro ni amavuta. Ndaporeza fresh man. Tugende, uri bubone ibyo mbikorera. Kajya. Ese papa wawe yinjije uyikuye? Iyi ni iniga yanjye, nsanze ari umuvumbyi mukuru kuko aba yazanye ibikoresho maniga yanjye. Nese niga ndeba ireshya nka sungo yegira igiti, ubona uri buducure. Mbivuze ubu ubukara bwawe n'ukuntu usa sha amaniga yanjye, ndakubwiye ko atari bukwemera. Nose ubukana nubwo burya. Wayajyana nawe ntimukatuzana, reba uburyo usa. Ubundi uzi gerisirine? Ntabimenye se. Gerisirine urayizi? Aya mwewe ukaba uyizi tu. Aho ni pembeni maniga yanjye, ibintu byose mureke tubyihorere, ahubwo iyi njiji tumbavu. Bari bari kuguca inzara se wanjije. Iki ubundi cy'ingenzi murakizi? Kigenzi ni kize wa mukarago. Aho ndi bushyire. Gabanya ubugoryi. Mva ariko ngo ubugoryi kubona icyo kurya. Kugira ngo tujye kuvumba kwa Kamana, reka tugende twikubite ibyangwe pembeni maniga yanjye, turahurira mu gikari kwa Kamana. Iyo niyo songa. Akinze kubanza iri buducure. Ese ko udafite inda nini? I know I mess up all the time. Soma, ni kumubona. Ese bari abantu ko bari kurira umugeni yapfuye? Birashoboka katwikubita yapfuye. Ahubwo wabahamagara umwe tukareba ko yaba. Oya, twigerereyo, twigerereyo. Right now, crying for you, waiting for you to come set me free. Ubundi ko twageze hano, umuyobozi wa gahunda waha ni iki? Mbega nuriya mutarimba, haguruka utubwire icy'ingenzi sha. Mutubabarire kuko muje tutaba mutazi ikibagenza. Muri make tutarondogoye, twagize ikibazo, twapfushije. Mutapfusha mwapfu, gahunda ni ukuvuga ntituvane tutariye pembeni, ahubwo nakurabura ca tutariye twapfa maniga yawe. Icara.